rango nazionale assimila al ministro al sporo e se la mujer chiese si me ne può amea tale cavo e non da antes che esiste quindi rango si vede delegazione del ministero na una vita confusa era molto facile non va a tenere un fungolo na volo tre volte vino vinci si vede che ambele shimira umunisi yadusuye ni ibintu by'agaciro kugira ngo duheruka kuvugana hari amasaha make mbere y'uko dukina umukino wa kubanza waduhuje na Ethiopia tumubwira ko tuzagerageza kubona resulta nziza iduha gukina umukino wa kabiri dufite icyizere kugira ngo nyakubahwa umunisi ndashima abakinnyi na staff technique ko turi muri iyo nzira byashoboraga kugenda neza kubera uko byagenze twashobora no kuba twaratsinze ntibyakunze ariko muri rusange ikipe ndabagushimira rwose baritanze bagerageza guhagarara igihugu nubwo bari babibijeje ko bari gukoraho inkomanyi niko byagenze ariko turizeza cyane cyane uwa minisitiri kugira ngo n'igihugu muri rusange na bafite ubutumwa ngira ngo ntabwo ndi butinde mu magambo tubaza kumuha akanya atugezeho ubutumwa yatugeneye ariko rukomeje mu minsi turabizeza ko cyangwa se dufite imbaraga zo kugira ngo tsinde umukino w'ejo bundi karifikasiyo iranyura kuri victoire ntabwo kugira ngo tubaye ubusakusa muri football ntabwo ntacyo bivuze kinini ni nk'aho mashi yaba itabara ariko nanone kunganyiriza hanze bifite icyo bivuze kinini tuzubakira kuri ibyo ngibyo twakinye kugira ngo imyitozo itarabaye myinshi nk'uko se twabibabwiye n'abatoza bayivuganye ndetse n'abakinnyi muri rusange ubu ngubu barimo baritoro cyane barakora cyane twijeje ko tuzakina ku buryo butandukanye tukabasha kubona itsinda cyane cyane ko namwe tubona ko turi hafi cyane dushyigikiye sapoti yaje kuyishima izatwubaka kugira ngo niba ntatinze cyangwa ngo nibisa tugeze aho ijambo riteguye ubutumwa riteguye tunayobora tunafite amafunguro abasore bashonje bakoze imyitozo nk'uko bisanzwe bakinnye muri football nta myitozo iyo bakinnye baratuma kurusha imbaraga ariko turabashimira cyane nabo ko bihabwa cyane cyane ariko nk'aka kavura n'imigisha turakora cyane n'umuyobozi.